hari bamwe muri komite nabonaga bavugaga bati ibi bimeze nko gufata Oswakim, Scovia ndetse na Karine Jabo bakabagonganisha. Wowe wabitekerezaga gute iyo gabibonaka utubwije ukuri? Ntacyo bisobanuye kuri njyewe cyane mu kazi nkora kugira ngo mu buzima bwo mu mutwe bitantesha umurongo w'icyo nkunda aricyo akazi. Yego. Bimwe na rimwe kandi ishyari ryica wowe mbere yo kwica Oswakim cyangwa Scovia warigiriye. Sasa reka nivugira kantu ariko ntagira abakumva nabi ni nibyo ngibyo wenda bambabarira abantu ntabwo nshaka kubyinjiramo ibintu byo muri sport no muri showbiz wabonye ko bimaze iminsi bigira nigize no kubikoraho documentaire kuko nkumbo reka mfate inkurugero nta hari abantu nabonye batabikunze bavuga uburyo anta yakoranaga ikiganiro n'umukobwa mugenzi we mu kiganiro cya mu gitondo ariko agashaka gufata ku ngufu umukobwa bakoranaga ngo umukobwa agashaka no kujya kuri libu basamukarenzi bagahosha icyo kibazo kiraremereye rero uri kukibaza nkaho byarangiye senateri Evode yigize abivuga kase epizo niko nitwareka nizere ko umeze neza cyane kugira gahunda zacu zose nizere ko uri amahoro twizere ko umeze neza cyane rero nimba warakoze subscribe kuri Max TV ndetse na kuri Primo Media Rwanda ubanze ukandeho hanyuma nusanga waramaze gukandaho kandi like ndetse no kuri notification cyangwa se ukazogera kugira ngo amakuru yacu n'ibiganiro bijye bikugeraho mu ubambere yego hanyuma mbere yuko dukomeza n'ikiganiro reka nkubutse yuko muri opportunity safari tubafitiye ibintu byiza cyane tujye gutemberera mu karere ka Karongi tuzagira ibihe byiza cyane tuzarya tuzanywa tuzatembera ngira ngo uri kubibona kuri kano gafoto na amafaranga make cyane ariko dufite imyanya mu byukuri ibaze mike cyane niba ushaka rero kuzajyana natwe duhamagare kuri 073 93 95 93 mu booking hakiri kare ikirenze kuri ibyo kandi nuko dukata n'amatike y'indege n'ubundi muduhamagaye kuri iyo nimero ushaka kuva cyangwa kuza mu gihugu cy'u Rwanda aho waba ushaka kujya hose ku isi tuguha itike y'indege kandi ntabwo turi nk'aba bantu mu byukuri babateka mitwe bemerera ibintu ntibabibakorere mutugane kandi mu byukuri muzagenda mwishimye ngiye kuganira na Karine Jabo Jean de Dieu numwe mu banyamakuru bakunzwe cyane ku kigero cyo hejuru numwe mu banyamakuru mwana kunze kera numwe mu banyamakuru babahanga numwe mu bantu babonye byinshi cyane uko byana kose iyo muganiriye hari experience y'ubuzima ashobora kugusangiza kandi dushingiye n'ubundi kuba bihari byinshi ma muri kugenda mwibaza tukabisobanukirwa ngo uhaye ikazi murakoze cyane Max TV umeze neza urebe inyuma imbere hameze hatu imbere sugira ngo harasobanuka nta imbere ntihajya hasobanuka haba harimo byinshi niyo mpamvu umuntu iyo ancokoje akambwira ati amakuru ndambwira ni menshi ntabwo mubwira ngo ni meza kuko haba hari amakuru ushobora kuba uwo dukorana wenda yabuze umubyeyi cyangwa se afite arwaye kuva ngo amakuru ni meza kandi ufite wenda mugenzi wawe mukorana urwaye ntabwo biba bifite sense. Bikete bituma amakuru aba menshi abari menshi hari ameza wenda yuko nshobora kuba nibarutse ariko hakaba n'amabi yo kuba mugenzi wanjye yabuze umuvandimwe hakaba n'amabi yo kuba umusirikare yarashe umuntu rero kuvuga ngo ni meza ntabwo biba risaba cyane kuri njyewe ariko ntabwo ujye ugera igihe ukumva uranyuzwe ibintu byinshi cyane biri ibintu byawe byose biri kugenda neza biragoye kuri iyi si keretse handi batubwira tuzaba dufite amafu n'amafu ariko kuri iyi si ntabwo ku giti cyanjye nshobora kubona wenda famiye imeze neza inshuti n'abavandimwe bameze neza ariko gutekereza ko hari umugabo wicishije ishoka umugabo w'umugore w'irutsiro stili bita bigushoka kubera amakuru twirirwamo hari igihe ugeraho ukaba wari uri muri mudu nziza ariko ukavuga ati umuntu w'imyaka 63 ajya gufata wenda kana k'imyaka 2 byagenze nyine mu mutwe ugahita usubira inyuma ukavuga ute munsi wanjye ari wabaye mwiza ariko ntubuze kirogoya ibintu hari ikintu nkunda gukurikira kuri televiziyo yawe kitwa amakuru kiba kirimo ibintu byinshi cyane kenshi kiba kirimo inkuru zisa nkaho zikomeye n'abicanye n'abavanywe ku kazi n'abakoze ibintu bidasanzwe kandi bikomeye cyane ziriya nkuru ntabwo zijya zikugiraho
ingaruka mu bijyanye n'ubuzima mu mitekerereze kuko nizo nkuru bamo mu mushinde umuntu yatemye undi oya nabwo ari njye uzibamo ni umuseke wazanditse n'imvaho nceza ahubwo nge nibaza cyane kuri bari abakorera kuri tele kurenza njyewe nubwo amuga n'ubuzima bwo mu mutwe buri wese abatanganya n'undi urwego buriho ariko nge ndi mu bantu bakunda kwita cyane ku buzima bwo mu mutwe bishingiye no kuri ibyo ngibyo waruvuze byizi nkuru umuntu yirirwa soma yirirwa bona reka ne kuvuga abanyarwanda ariko abanyarwanda by'umwihariko n'abanyafrika turacyafite ikibazo cyo kutita ku buzima bwo mu mutwe kandi muri psychology baravuga ngo there is no life without mental life cyangwa reka tuvuge without mental health nta buzima budafite ubuzima bwo mu mutwe iyo birebye ubona ko umutwe ari wo shingiro ry'ibikorwa dukora donc ni uyobora ibyo dukora n'abakristo baravuga ngo Kristo niwe mutwe w'itorero mbona mu byanditswe byera birimo so nge nyangira n'umwanya nkajya kureba abantu babahanga mu by'imitekerereze hari ahantu hitwa uyisenga n'imanzi ni hariya Kacyiru ubwo niba kwamamaza byemewe ariko ibyo ntarugo ari kwamamaza batanga inama ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe hari umugabo waho nyankunda kujya kureba rimwe na rimwe tukaganira no kuri televiziyo Rwanda ajya akunda gutambutsaho ibiganiro tukaganira cyane ku buzima tubamo nkamubwira nimaze iminsi mbona inkuru zimeze gutya na gutya zera kuri waruzimbwiye nkumva birambabaje nkumva rimwe na rimwe binsubije inyuma ku buryo n'umuntu wenda ashobora kuvuga iterambere sindi bone kuko mbona abantu muri bo badateye imbere no mu minsi ishize ubwo minisitiri w'intebe yamurikaga ibikorwa bya guverinoma by'imyaka 5 iri imbere nari ndi kuri televiziyo Rwanda ndavuga nti nyine turamurika ibintu tuzageraho nibyo tuzakora n'imirimo tuzahanga ariko se turayihangira abandi uru rubyiruko rwirirwa runwe inzoga zireshya gutya aba bantu birirwa bumva ngo umwana yishe se Kicukiro ngo ahita yishyikiriza RIB aba bantu birirwa bumva bari tazari nyine turayihangira abandi imirimo turi kubaka gute abantu bo gukora iyo mirimo ukumva ngo Froduari na Meya bikabe trending abantu bakabyirirwamo ukumva ngo arakekwaho gusambanya umwana w'imyaka 15 umugabo ku mugabo nyine hari ibintu wumva ukavuga uti birakwiye ku ibizima bw'imitekerereze yanjye ngenda ngabanyamo ibi bintu wabushyira ku murongo ibintu nk'ibyo iyo urebye mu rwanga cyangwa se inzobere mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe abantu bashobora gutekereza ko na urarwaye hari n'abantu batinya kubivuga ko bagiye kureba abo bantu batabita basazi batabita ko agahinda gakabije kabarembeje kubera iki bojyayo nuko nyine nziko nta buzima budagira ubuzima bwo mu mutwe iyo udafite ubuzima bwo mu mutwe nta buzima ubufite actually ntabwo ari uko buri wese ntekereza ko ashobora kuba afite icyamuhungabanyije cyangwa se kiri bumuhungabanye uyu munsi no muri iki kiganiro dushobora kuvuga ibintu bigahungabanya umuntu bambabarire bataza wenda kugira ngo nicyo naringamije ariko impamvu ngenjyayo nuko nzi ko ubuzima bwo mu mutwe ari ingenzi mu bijyanye niyo mpamvu ushobora kuzinduka ukabona ayo makuru nayakoze nejo nayakoze nejo bundi nayakoze kubera ko ubwo buzima bwo mu mutwe buri ku kigero cyo kunyemerera ko aka kazi ngomba kugakora uyu munsi nejo nkagakora nejo nkazaba nkarimo naba dukorana twese tukabana kuko mba nzi ko gafite akamaro kanini cyane so ndavuga rero nti kugira ngo ngakore kandi nanakiteho nanagakunde nanagakundisha wenda bari kwiga itangazamakuru cyangwa n'undi ushobora kuba ari gukorera kuri murandasi nanamukundishe kubikora kinyamwuga no kubikorana uburere n'ubupfura nuko nanjye ngomba kuba ndi kuri iyo standard nicyo gituma njya kubareba nshobora kujyayo nka rimwe mu mezi atatu cyangwa se rimwe mu mezi atanu cyangwa se kabiri mu cyumweru bitewe n'ibyo mbonye birimo birahungabanya abantu n'ibintu avuga ni nk'ejo numva inkuru y'ura musirikare warashe abantu nahise numva mbaye shocked kuko iyo urebye discipline ya RDF ukareba imikorere yayo haba mu Rwanda no ku rwego mpuzamahanga ukanareba uburyo no mu baturage twe tubana nabo umunsi ku munsi baba bameze uhita wumva ubaye shocked I think ira nkuru iri mu nkuru za shockinze abantu byanze bikunze nawe ntekereza ko yagushokinze rero biriya bituma nibaza ngo harya umusirikare ajya gufata icyemezo nk'icyo byagenze bite
icyabi cyari cyo cyose ni ngombwa ko umusirikare yafata icyo cyemezo bigata binangarura ku bantu birirwa nk'ano muri forensic bari gupima imirambo ibazuriya muntu nagiye rimwe nshaka nyine kumenya uko nabo babaho nganira n'umugabo wawe witwa Samvura ngira ngo sinzi niba yaragarutse bambwiraga ko yagiye hanze ubona ko abantu muri societe bakwiye kujya baganirizwa kandi muri domaine zose uretse no muri media n'umupolisi wirirwa hagaze mu muhanda ari kuvuza irafirimbi urusaku rw'irafirimbi bavuga ko ruri mu rusaku nanjye kuvuga insaku sinzi niba bivugwa ariko bivuga ko ruri mu rusaku ruremereye ubuzima n'umutwe wa muntu udashobora gusporta ntabwo mbizi niba polisi y'u Rwanda igigira umwanya wo kwicaza abari abapolisi ngo baganire ku buzima bwo mu mutwe sinzi niba RMC y'abanyamakuru uretse ko ndabizi bicaza abantu ngo baganire ku buzima bwo mu mutwe sinzi niba RIB sinzi niba forensic sinzi niba urwego runaka rujya rwibuka gutegurira abakozi babo ibintu nk'ibyo kuko uyu munsi ushobora kuba ndimo ndikorera kano kazi ariko nagera mu rugo nigize ngera mu rugo reka ngo aka histoire gato twari dufite imeza y'ikirahure nsanga umwana yahagaze mu ntebe umwana muto ufite imyaka 6 arasimbuka yikubita ku meza imeza irameneka kubera nyino igitsure bakuru be bati sha papa arakwica wote uroma nyine niko abana bameze ndagenda ngeze mu rugo ngifungura niyo raporo ya mbere nabonye ngifungura urugi nsanga umwana nyine yagize ubwoba ndaba ntacyo yabaye barambwira ati ntacyo yabaye ni sawa ubwo ntacyo yabaye buzima burakomeza batungurwa no kubuta mwishye makuru ibyo ngibyo rero batungurwa no kuba ntanamubwira nabi ntanamukubita ibyo ngibyo birakwereka ngo hari ahantu wenda hari akagero runaka ku buzima bwo mu mutwe buba butangiye kujaguruka like urumva nk'umubyeyi ashobora guhita atekereza hey iki cyana aya meza amafaranga yamvunnye mbyuka amajoro ndara neditinga cyayimennye like ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ukaba ushobora no kumukubitana uri buka umubyeyi jondi bavuze kicukiro w'umugabo wishe umwana yo kubera inyama atari n'inka yose sinusu inyama inyama imwe urumva ubuzima bwo mu mutwe ahantu bubera ikibazo muri societe naho rero mba mvuga nti ntabwo ndi umuntu wo kuri extreme warenze ariko nta nubwo ndi umuntu udakeneye inama zijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe kugira ngo muri societe mbashe kubaho no kubana n'ibyo mbana nabyo binkikije n'abankikije warutanze urugero rw'inkuru y'umusirikare w'u Rwanda warashe abantu 5 abarasiye mu kabari aho yari yagiye gufatira agacupa kamwe donc ni inkuru buri muntu wese afite uko yakiriye akimara kuyumva donc buri munyarwanda wese wayumvise hari icyo yahise atekereza mu mutwe urumva havuzwe byinshi bamwe bati bamusuzuguye yagerageje kwishyura amafaranga kuri telefone baranga baramusuzugura abandi bati hari harimo amadeni bari bari gushwana yararimo amafaranga ni inkuru wowe watekereje muye passivity donc ukimara kuyibona nje iyo nkimara kubona uretse nira yura musirikare iyo nkimara kubona ikintu cyose kibaye yabikimbayeho yabikibaye kuwundi ntangira gutekereza mu mutwe ubuzima bwo mu mutwe nicyo cyambere kuko kuvuga ngo bamusuzuguye kuvuga ngo babanze ko yishyura kuri mobile money kuvuga ngo byose nyine ubirebera muri iyo aspect kuko nkubwo ejo nayiganiriyeho n'umuntu umwe dukorana arambwira ati nyamara wasanga buri uriya muntu sinzi ngo ijambo nyirakabari yavuze ngo azapfa gwe mu ishyamba ngo agira gute ibintu nk'ibyo ntabwo turi shuwa ko yarivuze koko ariko ashobora nko gutekereza nk'amasasuru amafragment sinzi niba afite ikinyarwanda cyangwa amasasu bamuhanduye runaka n'urugero ndi gutanga ari nko ku rugamba akareba uburyo abasivile turi kwenjoyinga umutekano akibuka wenda maybe inshuti yaguye ku rugamba bari kumwe begeranye yego cyangwa akibuka n'uburyo sareri ahembwa ishobora kuba idakemura byose akavuga ati nk'aba bantu yarangiza akanyifuriza kugwa mu ishyamba hahandi inshuti zanjye twakoranaga mu kazi abakamarade baguye bigahurirana no kuba bwa buzima bwo mu mutwe aho dukorera aho tuba abo tubana batabwitaho tutitabwaho nuko njye mpita ntekereza ibintu
ntabwo njya kuvuga ngo iki niki niki hari ubunyamwuga ariko hari n'ubuzima bwo mu mutwe ngira ngo watangiye ubivuga tukanijabo umunyamakuru ukora neza ugirute ubuzima bwo mu mutwe bushobora gufasha umuntu muri situation yose yageramo akavuga ati nta kibazo ubwo aba basivile bitwaye gutya biragaragaza ko nabo wenda urugero ubuzima bwawo bwo mu mutwe butameze neza bigatuma ugira kwihangana nka kwa kundi ko wasanze umwana yamenye imeza akavuga ati ubwo ari muzima amahora hindi sinzi niba uri kubyumva naho rero haba hakiri ikibazo ikintu cyose nge kibaye gisigaye kiba cyane cyane kuri iyi si muri uru Rwanda mbanza kukirebera mu bibazo by'ubuzima bwo mu mutwe ni ibintu byirengagijwe ku isi yose ku buryo ikintu kiraza niba ari ubutinganyi bukagwa muri sosiyete abantu bageta byembrisinga bakabifata nk'ibintu bisanzwe niba ari ubwicanyi tugahora dusoma inkuru Nyanza murenge wa Cyabakamyi umuntu yishundi wimanitse wahubutse ku nkunda amahoro abantu bakageraho bakabimenyera ku buryo nawe ushobora kubijyamo wumva kujya ku nkunda amahoro ari ibintu bisanzwe ariko ibyo byose bigashingira ku buzima bwo mu mutwe abantu baragukunda baragukundana cyane donc bakurankinga mu banyamakuru beza u Rwanda rufite cyangwa se dufite uyu munsi hari abagukundira ko uri umuhanga hari nabagukundira ko donc hari nababongeraho n'ikindi ko uri umuntu ukora cyane donc bamwe bavuga ati umuntu uvunika cyane bakoresha imvu sinzi nawe nimba ubona uvunika ntabwo mvunika umuntu ukora ibyo akunda ntavunika nge mbere na mbere nkora akazi kubera ko ngakunze ibyo kukuramo umushahara no kugira gute bishobora kuza kuko nge ninjira mu itangazamakuru umutipe wanyinjijemo yitwa Majariwa natangiye nkora ibintu bya siporo mu rubuga rw'imikino burya numvise mu iyi minsi harimo ibintu byasaga ndaza kubishyira mu tuntu n'utundi turi gusoza ikiganiro ngize amahirwe kuva nakozemo ariko yaraje arambwira umwe mu bantu baziranye na Majariwa ni Regis uriya wo mu rubuga rw'imikino nawe yaraje arambwira Regis wo kuri Fine FM peut-être yaraje arambwira ati Petit niba uje mu itangazamakuru gushakamo amafaranga ntayo uzabona nuko yambwiye arambwira ati ariko niba uje gukora akazi kawe kinyamwuga kandi ukagira indangagaciro ukubaha abantu nawe ukiyubaha amafaranga zizana sungero ndabanza ngakora nagira amahirwe amafaranga kizana nuko meze kuvunika byo ntanubwo nyambyita ntagiye ugeze gutekereza ukumva donc uri gukora nibyo uri gushyiramo niyo discipline burya abantu benshi cyane babaho ubuzima buri ku murongo abandi bantu bundi ntabwo babibona nk'ari bisanzwe batangira kuvuga uyu muntu aragoye muri society donc uyu muntu ariho ubuzima bufite buri bufite goals cyane agashyira ibintu byo ku murongo agakora akazi agataha akajya mu kazi agataha abantu bo batangira kubona nk'ahagoye society ni umuntu aribana aragoye ntahinduka vuba donc afunga umutwe nyine ibyo bintu byose ntabwo wajya kugera muri ibyo bihe wabona n'amafaranga wa mugana tari kuboneka kariyeri yacu ni kariyeri wa muganiza n'amafaranga itinze vraiment ntabwo umuntu yabica ku ruhande ntabwo wigeze utekereza gucika intege no kubivamo kubera kubona wenda biratinze ese ubu ngubu koko azagera haboneke uzi ikintu kijya kinshi intege mu itangazamakuru n'ubumenyi bw'abarikora nicyo cyonyine ndeba nkumva ngiye kugwa hasi ugeze hano turimo turigana abantu bavandimwe dukorana bura twari dufite isomo twari turimo turiyigira twebwe itangazamakuru ni siyansi isaba ko wiga umunsi ku wundi buracya hakaza bishya ubumenyi bw'abarikora ntabwo buzamukana n'ibyo bishya bigenda biza nabo bakaza bavuga ngo nzaba kanaka nzaba nka kanaka ni byiza kuba nka kanaka ariko ntabwo ari byiza gushaka guciye ubusamo ngo ube nka kanaka nibyo ngibyo wenda bambabarira abantu ntabwo nshaka kubyinjiramo ibintu byo muri siporo no muri showbiz wabonye ko bimaze iminsi bigira nigize no kubikoraho documentaire mbere ku buryo itangazamakuru ntabwo ndi muhanga sindi mpuguke sindi mumenye mu itangazamakuru ariko hari ibintu by'ibanze bishobora kugufasha mu mwuga wawe ukaba ntabwo ngiye gusobanura ibintu hari nk'igihe ntega amatwi radio ejo naze mbiganiraho n'umuvandimwe Jean Pierre Kagabo hari igihe ntega amatwi radio nka script y'umunyamakuru nkayumva ngasigara nibaza icyo abaturage bakuyemo nka kibura
ibyo sumwe hariko wa online sumwe hariko wa radio zigenga cyangwa za leta ubona ari common ni ibintu bihuriweho ejo bundi batanga ibihembo by'abanyamakuru nari ndimo nasabye ababitanze n'ababiteguye ndavuga nti muze kuma inkuru mwahembye ibi ndebe yariyo ubundi cyo nicyo kintu cyonyine cy'intege naho gucika intege nkuko nta mafaranga ngo ko ntaki oya gukomeza baze kugura baze kugura kubera ko imamu ushaka gukomeza ejo noze ndeba harabantu bari gukora donc icyo ibyo bitaga ubusesenguzi bati igihembo cyahawe umunyamakuru wose wa Kim kubera iki tutabonye donc yagombaga kuba aho kugira ngo ahangane na bari yarahanganye nabitwa baratifa nabandi kubera iki byubuza atarahanganye na Karine Jabo donc aya donc ni mpamvu nivuze ngo ukomeze ntegere ashaka kwiyonkuru irangira oya ntabwo ndi buje ntabwo na Scovia nabonye baravuze bati cyakaba gihabwa Scovia ntabwo ari icyo kibazo ngewe ikibazo nta nubwo ari bihembo ikibazo ni karite y'icyahembwe guhemba byo nta kibazo wagiha wese ariko karite y'icyahembwe niho nari ndimo nerekereza nkubwira nti hari numva script y'inkuru kagabo yarambwiye ati muri bya bihe byacu urabyibuka muri bya bihe byacu nje nigize nkora documentaire barayimpembera muri bino bihembo nayikoze amezi arindwi uzutera akantu gatukomeza cyane rwose nkafata data umuntu wa mbere umuhaminya n'umu cameraman yitwa Fidel Sindayigaya twayikoranye nkava hano nkagi butare gushaka Philippe Rukamba musenyeri hamo interview nkaza nkabika havano nkaje gushaka Philippe Nsengimana muri Smart Africa kuri ahoza ari ministre w'urubyiruko n'ikoranabuhanga nkabika havano nkaje gushaka Colonel Nyirishema wayo baragarura nkabika kurcyo nkagenda negeranya akantu kuka ntabwo nayikoze ngamije kwizahembwa reka wenda nyibasangizaho gatoya mu nshama make yari inkuru yo kuvuga ngo telefone itaragera mu Rwanda abanyarwanda bari babayeho bate aho telefone zino fixe zazindi yabaga iteretse terora kombine igereye mu Rwanda abantu babayeho bate zabaga ziri ku maparuwasi kwa padiri ahantu nyine hari no mu maofisi ya leta abandi baturage babagaho bate none mobile izingiza uziziye umuntu yabaga afite ikarita yo kwitaba niyo guhamagara abantu babayeho bate hanyuma aho zitangiye gusakarira muri twebwe abantu babayeho batamikoro yo kuzigura yagiye azamuka ate hanyuma smartphone ziziye ku buryo ubu ngubu ushobora kuba ufite telefone yawe ugakora ibintu byose utavuye n'akazi kawe ukagakora utavuye mu rugo ukinjiza n'amafaranga kuri telefone bya bindi byo ku tradinga byose hanyuma hazaza ha telefone muri uru Rwanda ni hehe sinzi niba uri kumva donc yari inkuru ya irebana n'ikoranabuhanga muri Daso Sans nibagiye ko nazanye ahubwo ni posta posta nayo yaraje na Kiliziya Gatolika uruhare yagiraga mu guhererekanya amakuru n'ubutumwa hagati y'abantu n'abandi ibintu nk'ibyo ngibyo ariko bikumvikana ko ari inkuru ushobora kuba washakiye amakuru nyine ukayegeranya bivuze ngo wanenze inkuru zagiye zihembwa oya ntabwo washakaga kubimenya nashaka kureba level abantu b'iki gihe mu itangazamakuru bariho hamwe no kwaduka kw'imbuga nkoranyambaga hamwe no kwaduka kwa artificial intelligence hamwe nyine avuga nti reka ndebe aho bageze ni katibike byarangiye ubonye nashakaga oya ntago barazimpa bansezeranye ko bazazimpa ariko comment navuganye n'uwo nabisabye binyereka nyine ko ishobora kuba atari sawa hanyuma reka nkore n'urundi rugero hari umunyamakuru twakoranaga kuri TV One yitwa Kariste Ndagijimana yigize ahemberwa investigative story inkuru y'ubucukumbuzi yaratekereje aravuga ati harya aba bantu birirwa ku maradiyo cyane kuri Radio Rwanda baranga ngo umurambo wabuze uwabo umuntu batoraguye muri Borodire iramirambo ijya he ninde uyishingura yibuza babo bayishingura bate bayishingura
icyo kintu wagize ukibaza cyangwa hari umuntu ugikibaza uwo muntu aha investigative story ngo neza nkuko banyira bari kumushingura ese hamwe cyubahiro nk'icyo banyira bari kumuha iyo bamubuze bumvise ikintu kitwa investigative story so barayihembye ndavuga nti nanye naramubwiye nti kabisa kire urumva nashaka nyine kureba izubu ndeke nkafata nkiye ya Kariste nkayigereranya wenda ni ya Cassien Pizo ahembwe uyu mwaka nkavuga nti reka ndebe urwego nyine bigeza nibyo abantu bavugaga yuko icyo gihembo nawe wari ugikwiye donc nabagukunda bo ngabo buretse nabagukunda bo ngabo bakunda ibyo ukora babikurikira donc bibafasha umunsi ku munsi hari bamwe muri committee nabonaga bavugaga bati ibi bimeze nko gufata Oswakim Scovia ndetse na Karine Jabo bakabagonganisha abandi bati niko babibona iki gihembo yaragikuye wowe wabitekerezaga gute iyo gabibonaga utubwije kure se fa ntabwo numvaga ko nge nahembwa ntabwo numvaga ko ngikwiye kubera iki kubera ko ibyo bintu ubundi kumva ngo kigikwiye nange ndagikwiye bizamura ishyari and ishyari ntabwo ari ryiza mu kazi cyambere no gukora inshingano nk'akazi so iyo ugiye kuvuga ngo ndagikwiye aragikwiye singikwiye ntabwo ibyo bintu ari byo kuri ngewe binatuma niya gitwaye wumva ugize complexe d'inferiorité ukavuga ngo kubera iki ngo nge ugatangira kuzamura nicyo nkubwira ngo ubuzima bwo mu mutwe bugiragenda bukajya muri buri domaine yose kuburyo ushobora kuzamura ishyari bimwe na rimwe kandi ishyari ryica wowe mbere yo kwica Oswakim cyangwa Scovia warigiri sinzi niba uri kubyumva so rero ibyo ngibyo comment k'umuntu yashyira comment ni byiza binagaragaza nyine urwego akubonaho cyangwa urwego abonaho Scovia Oswakim ariko ntacyo bisobanuye kuri ngewe cyane mu kazi nkora kugira ngo mu buzima bwo mu mutwe bitantesha umurongo w'icyo nkunda aricyo akazi yego kandi vraiment yaba wowe yaba Oswakim yaba Scovia muri abanyamakuru beza abantu mwese genziko Oswald na Scovia ari abanyamakuru beza cyane cyane ariko ngewe abantu batatu ni abanyamakuru beza cyane nge ntago nkunda kwishyiraho qualification zo kuba mwiza mubi ubwo rero nibwo mwiza bwiza ubwo bwo kuba mwiza no kuvuga ngo kutemera ko uri mwiza kutemera ko urushoboye maranira ahubwo kuba mwiza nibyo maranira ubwo kutemera kuri mwiza nicyo kigaragaza kuri mwiza nge maranira ko naba mwiza n'uyu munsi nejo bundi kurushaho kugira ngo ntumva ngo ndi mwiza nkumva ko ndi igitangaza niho abantu benshi dukunda gutsindirwa kumva kuri mwiza ukumva nta na effort wakora ngo ube mwiza ukumva wageze ku gasongero nta na rimwe umuntu agera ku gasongero k'ibyo ashaka cyangwa yifuza ibyo wabyize ryari wabyize ryari ko nta gihe nari umuntu agera kuri apoje yiwe cyangwa se kuri n'ubuzima bwabingishije n'ubu ndacyabyiga ntabwo nabyiza ahubwo n'ubu ndacyabyiga kubera ko ndareba nkabona n'uwitwa ko yahageze ikiba kimuraje ishinga nuko ha maintaininga kuhagumana kandi kuhagumana bimusaba gukomeza gukora byiza birenze ibyo yakoze ejo byatumye ageraho sinzi niba wenda birimo birumvikana ngomba ko ndako ndi kubyumva ndako wageze ahantu yego igikomeye ni ukuhaguma kandi bigusaba gukomeza gukora ibyiza birenze ibyo wakoze nicyo rero nibwo nicyo kirakomeye nicyo ubuzima bwa ko intege z'umubiri ziracika doze umutwe zigacika gukomeza gukora ibyi no gusaza gukomeza gukora ibyiza rero birakomeye cyane kurenza ibyo wakoze niyo navuye ahantu basigara bavuga bari ariko 2024 twari dufite umuntu witwaga Cassien Pizo uwo muntu yarakoraga uwo muntu like yego nabaje mu kazi bagusimbuye bakavuga bati niki twakwigira kuri za content za Cassien niki twa ibintu nk'ibyo ngibye ubuzima kuri wowe umaze igihe kinini donc abantu bakunda ibyegeranyo byawe bakunda uburyo uyobora ibiganiro byawe abantu barakuzi kandi benshi hari societe hari amaboko wagize y'abantu reka mbyite gutyo kubera akazi kawe hari n'abandi ufite mwabanye kubera badafite bahuriye n'akazi kawe abo bantu bose kubana nabo ntabwo biba byoroshye ari uwo muba mwarahuye kubera izi mpamvu ubuzima bwakwigishije iki muri iyo sako yose y'abo bantu icyo kibazo kiraremereye rero
uri kukibaza nkaho byarangiye muri icyo giye nyine navuze buto mu giye gishize uko byana kose hari bice wize nubwo gikomeje kwiga ntago birarangira ko nubundi tuzarinda dutaha ukibona ibindi bishye reka mbahe aka histoire gato gashobora kubisobanura nigize nsura umuntu umwe umu nzego z'umutekano muri office turaganira arambaza ngo arya ngo wize diplomasi na politike namwe anti kano nise kuki tabikora ndamugana ariko ndabikora ati uri mu diplomate wahe niho ni mu diplomate w'umwarimu ati wigisha ndamugana nigisha kuri YouTube wigisha abandi mfite abanyeshuri bo mu makarasi atandukanye hari abakiri bato banyumva hari abakuze ba ntabwo nze abanyeshuri mfite uko bameze gusa ni benshi ndamugana ni gusa ndabibona arambaga ati ati none se ati ntabwo wava muri karakazi ukajya muri kariyeri nyine yindi ndamugana ni se ko mba mbona hari abihagije ambwira ati ati sawa so he was one of the challenging man ari mu bantu twahuye nyine batuma mu mutwe numva biri vurugvurugu ndafika wa mugani buriya nakunda bo ndacyana mukunda nakundaga cyane mushiki waba kiri muri ministeri y'ubanyi n'amahanga Louise mushiki wawe Louise mushiki wawe buriya uduhagarariye muri francophone nari mwitiranije na wa wundi Julien wacu so uriya muntu ni umudiplomate naho hari abyumve ni umudiplomate ntabwo abandi mba mvuze ko batari abadiplomate ariko kuri calibre ya diplomasi irenze ishoboka umushumo uri kumva so warumbaje ngo ubuzima bwangishije iki nagiye mpura n'abantu batandukanye ariko ubuzima bwangishije ko kumenya kubana n'abantu ari ukumenya gucira bugufi buri wese utitaye ku rwego arimo donc hari umukozi wo mu rugo uwo nawe akeneye kubaho ku rwego rwe ukeneye kubana nawe ku rwego rwe ukamucira bugufi ukanamuhamabwiriza wenda aho bishoboka byo gukurikiza nibyo ministri ukamenya ko ari ministri mu kigero cye ukamenya ko ukwiye kumucira bugufi no kumwubahira inshingano igihugu cyamuhaye yaba atakiri no muri uwo mwanya hari abantu bava mu myanya yabo ukabona abantu batangiye kwandika ngo ubundi ngo yari yaratinze ngo yari yaragize ate ntabwo birari uguha umuntu icyubahiro kijyanye n'inshingano yakoreye igihugu cyangwa icyo yamariye umuryango nyarwanda muri rusange rero ntekereza ko gucira bugufi no kumenya guha icyubahiro buri wese mu rwego rwe ari cyo kintu gifasha abantu gukomeza kubana muri sosiyete abantu babyita uburyarya ariko ababyita uburyarya ubita iki ubabwira iki oya nta kibazo nabo nyine nabo tugomba kumenya kubana nabo tukamenya ko ariko babyita hanyuma ukabaha ibyo bakwiye nkuko umutima wawe ubigusaba ntabwo uje baho wicuza biragoye kwicuza nicuza iyo hari icyo nagombaga gukora ntakoze none kandi kiriya kintu ngikora nigiye ndari joro abandi wenda baryamye nkabyuka avuga nti hari ikintu ntakoze ko numva umutima uri kunkomanga nkabyuka nkavuga nti reka ngikore niba ari script wenda irayigezemo hagati kandi numveje abantu bayikwiye kuyibagezaho nshobora kubyuka nkayisoma cyangwa nkayikora nkagira gute nicyo kintu wicuze kubera ko akazi kapfuye nkunda ubundi kwica akazi ni bibi cyane ba simbiza ariko n'ahantu henshi nagiye nkora wenda abo twakoranye bazantangira ubuhamya muri comment ariko kwica akazi ntabwo ari akazi ni ikintu kiremereye ikintu kiremereye buriya akazi kadufasha byinshi gashobora no kugufasha kutandagara kutandavura kagafasha umuryango wawe ejo hazaza uzaba utagihari kagafasha n'abandi bazakwigiraho kagafasha n'igihugu akazi gakubiyemo ibintu byinshi cyane ariyo mpamvu gukina n'akazi ntabwo ari sawa buriye ejo ni wowe muntu wa mbere wa breakings cyangwa se washyize inkuru hanze yitabwa muri yombi rya gitifu muri Rulindo gitifu ari mu bantu mu byukuri
bafite amazina manini ariko atari manini yo kuba yavurwa vugaga ku buryo umuntu amara icyumweru bibiri mu itangazamakuru gitifu gitifu yahagamye meya gitifu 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 wowe inkuru ya gitifu ni inkuru muri donc mu ijisho ry'ubusesenguzi mu ijisho ry'umunyamakuru mbere yuko turebe uko yatawe muri yombi sasa reka nivugira kantu ariko ntihagira abakumva nabi buri ubusesenguzi ni ibintu bibi bikomeye usanga nko ku mateleviziyo mpuzamahanga batumira umuntu witwa analyst umusesenguzi ariko akaba ari umuntu ufite ubumenyi mu byo agiye kuvuga iyo itumiye Teddy Kaberuka ni umusesenguzi mu by'ubukungu iyo itumiye ba Stratoni ni abasesenguzi mu by'ubukungu iyo itumiye ba Dr. Rusa ni abasesenguzi mu bijyanye na politiki ubukungu na panafricanisme n'iby'ubuhinzi arabizi hari igihe umuntu azinduka mu gitondo akicara ukumva ari gusesengura urubanza rwafata ku mavuta ukamureba nta bumenyi afite mu mategeko nta terme juridique azi yagira umuntu umfata ibyo ntavuze ni uko njye mbyumva ko niba tunashaka ko societe tuyiha reka tuyihe ibintu bifite ubuhanga reka tuyihe ibintu bifite ubumenyi reka tuyihe ibintu abantu bashobora kumva bikageraho icyo bihindura yaba kuri polisi ya leta yaba no ku ruhande rwanjye nk'umuturage njya nkunda kukubwira na hano ku kazi ndagafite agakesi nshyiramo ibiceri inoti nangize ni agakesi ka k'inzoga cyangwa kafa kariyese ngo ndagafite nshyiramo ibiceri hari igihe umuntu aza akandika kuri Twitter akavuga ngo dongo usevinze igiceri cy'icumi ku munsi ngo mu gihe cy'iminsi 30 n'aya ngo usevinze ijana sinzi niba utwo tuntu abantu bajya batubona narakabonye ku kantu rimwe ndavuga uhagura agakesi mbwira umuntu umwe dukorana ni uzangurira agakesi akanzanira nkajya niba ari igiceri wenda umuntu ampaye cyangwa ngaruriye nkagishyiramo niba ari inote mbona idakenewe haba ku kazi mu rugo cyangwa nta n'undi muvandimwe ufite ibibazo byo kubayikeneye nkayinagamo gutyo gutyo umunsi umwe mpura n'ikibazo cya danje ndavuga ko ari agakesi umunsi karago abiseka ariko yampaye isomo rikomeye nagamenye nsangamo 300 niba ni na 20 na bingahe mu harya kari kamaze iminsi ingahe ibyumweru amezi abiri usangamo 300 na 50 na gutyo agakesi karangoboka ari utuntu tumeze ari utuntu nyine nakoze nikinira kubera ko nakabonye gusa kuri Twitter ariko uzasanga hari umuntu ujya kuri Twitter rero warutangiye umwira ngo mu busesenguzi ngo inkuru ngo ya gitifu ndagije imana ngo ni inkuru nabonye nte nyivuga muri context y'ibyo yari nyine hazi kuko gutabwa muri yombi navuze ko turi buze kubigeraho duhereye hasi mu bijyanye n'ibyo we na meya bari barimo ejo munene nabikozeho ikiganiro mbona abantu bamwe ntabwo bemeranyije nanjye kandi ni byiza kuko ntabwo isi cyangwa umuntu umwe akwiye gufata abantu ngo abiharire bumve ko icyo avuze ari ihame ndakubuka na biriya byo mu nsengero byo kuba umuntu ahagarara imbere y'abantu akavuga amasaha abiri nta n'uwamanika ikiganza ngo abaze ngo nabaze amubwiye atari ko se ati ko numva reka da biriya ni ntuza ni colonial education system ni ibintu biri by'abantu ni education twasigiwe n'abakoloni wende nta kudevie bimeze nko wagira ngo ntabwo uri umuntu usenga cyane ntabwo gusenga binsaba kumpagara imbere ukabinyibutsa ngewe oya n'eso ahugeze hari umuntu wakubwira ngo senga ngaho senga ngaho senga ntabwo ibyo ari ibintu bisabwa kubwiriza umuntu no kugira gute wowe ukeneye kuganira n'ikinyabubasha reka ubwo abasenga cyane barayita imana niba ukeneye kuganira n'imana ntabwo ari umuntu ubikubwiriza hari documentaire imwe nigize ndeba y'umuntu wavugaga ko hari ivanjili yanditswe n'umuntu witwa Thomas
ntabwo ndabyinjiramo cyane ngo nkore ubushakashatsi nange mbimenye ngo Thomas impamvu ivanjiriye ngo yakuwe muri Bibiliya ni inkuru ndi kubara nange numvise ngo impamvu ivanjiriye yakuwe muri Bibiliya yari irimo ijambo rivuga ko nta muntu ukeneye hagati yawe n'Imana uguhuza n'Imana kuko ngo umuntu aremwe mu buryo ari connected direct ku Mana ye sinzi ni buryo bikumvikana ku buryo udakeneye uriya muntu uri hagati y'Imana n'umuntu witwa pasteur witwa padiri witwa umubwiriza witwa kaninija baza kukubwira ngo twagiye tujyana mu badive ko ndi umudive twagiye tujyana muri gatolika ko ndi umugatolika no iyo vanjiri ngo iri muri kimwe mu bintu byatumye ikurwa muri Bibiliya harimo byinshi byatumye ikurwamo nabyo narabisomye rero ubundi urandevie sinibuka nibintu twari turi turi ku nkuru ya gitifu ariko urandevie sinzi impamvu byanjye nuko nari wari uri kuvuga iby'Imana ndavandika kuyangane nku devie gato cyane ubushobora kubudasenga ariko dukomeze na gitifu wari uri kumbwira ngiye gusenga ndasenga ariko ntabwo nsenga nkuko usenga cyangwa abandi basenga kuko I am connected directly ku Mana ugipfuka mu gasenga ntabwo erega uyu ni umubiri ushobora no gupfukama ku mubiri ariko mu mutima udapfukamye ibyo nta hari meto ubona nambaye kandi urasikandi urubatse none ibyo ni ibintu hari ibintu ba ni uko ngiye mbyizera ni gutyo mbyemera ariko you don't need kuzana ibimenyetso imbere y'abantu wowe muri wowe niba wifitemo ibimenyetso by'ibyo uri byo ibyo ushaka kuba byo n'ibyo ushaka wigize uvuga ngo hari abantu bavuga ko ngo kuba utagendera kuri ibi ngo kuba tutakubona hango kuba utameze gutya ngo iryo niryo kosa abantu benshi bagize kuvuka ukisanga muri societe ugashaka kugendera mu mujyo w'icyo kigare cya societe no hari norme na valeurs za societe ugomba gukurikiza ariko ntabwo wambwira ngo kuba kasiye pizo yirirwa muri boate ngo nange nirirwemo ngo kuko turi inshuti tugendana no kwirirwa ku kibuga kino umupira ngo nange nzi no ntabwo ari byo na ibyo ni ibintu bya colonial system education za kera ubukwiye kubaho nka kasiye abantu benshi dufeyiringa mu buzima kuko tugerageza kwigana uko abandi babaho niba ministre ari ministre ngira ngo senateri Evode yigiza bivuga aravuga ati we baragushyira muri guverinoma kuko abana ba Evode biga Green Hills ugashaka ko naba ariho biga kuko muri kuri level imwe ari ministri nawe uri ministri ntuzi niba afite bene wabo bamufasha kwishyurira abana muri Green Hills none umushahara abonye ku kazi akaba yabifashisha mu buzima busanzwe ariko abana bafite sponsorship ntuzi niba iwabo baramusigiye imitungo inganite so wowe uri ministri nange ndi ministri washaka ko tubaho ubuzima busa that cannot work ntabwo ibyo bishoboka kuko kasiye afite max nkagira primo ngo niba kasiye pizza atunze imodoka ari n'abajya babimbaza ngo kuki nagira imodoka please uri kumwera kuki nagira imodoka imodoka so mfata amafaranga ari kugaburira famiye cyangwa yari nari kubakamo inzu cyangwa nari wenda nje kuyegura imodoka yego kubera ko kasiye inona ni ibintu bya kera ibintu bya kera kasi ibintu bya kera bo ibyo rero nibyo nakubwiraga nti turavuka tugakurira muri societe umuntu akagendana n'ikigare cyaho societe iri kujya like nta valeurs ze nta normes ze agira nta ndangagaciro bwite yihariye nta mahame shingiro afite agenderaho no niyo mpamvu ubona abantu babaye urahura n'umuntu ukamubona hagaze ariko wamurebamo imbere ukamubura that is it niyo mpamvu ubona mu gitondo umuntu arabyutse yicaye kuri radio cyangwa kuri YouTube ari kuvuga wamushaka ukamubura washaka icyo ari kuvuga ukakibura so bigenda biteru abantu bagenda batakaza umwimerere wa kimuntu bitewe n'ibintu nk'ibyo ngibyo byose ngiye ndibuka ko kera twiga muri primaire ubwo nimvuga kera ntabwo ari kera cyane ndi mutoya ariko Elise bihanye ararahakanya tukaba mutumba nkwambuye ya turi umuntu utari mutwe cyane Elise ndi mutoya ngiye kera tukiga muri primaire mbere yo kwinjira mu ishuri twabanzaga kujya ku murongo kwa kundi tukaririmba indirimbo yubahiriza igihugu iruhande rw'ibendera tukanasenga ibigo bisigaranye ako kantu n'ibingahe
indirimbo y'igihugu bakanasenga bo ntago mperuka gusura ibigo by'amashuri ntabwo yego bayiriri indirimbo yubahiriza igihugu ngo bayiririmba kuwa mbere no kuwa gatatu abana benshi ntibayizi rero pe uri gutekereza ko kantu kera muri famiye aho nabyirukiye twajyaga kuryama ababyeyi bakaza tukicaraho ngaho tugatera du story kabwe se uyu munsi ku ishuri byagenze bite nabo bakatubwira ibyo bintu mu biheruka ryari aho abuzi babiheruka ryari ntago babe ntago biheruka wumva ukuntu societe igenda igendera mu kiga nibyo turi kwiruka ku mafaranga including me ndayahiga n'ubu ndimo ndayahiga kakanye twicara ariko ntabwo amafaranga akwiye kukwibagiza kufite n'izindi nshingano zabi za kibyeyi zabi inshingano ufite kuri societe nk'umunyamakuru nyine ngo ubyuke uvuga ibyo ubonye kandi ukwiye kwibuka ko hari inshingano ufite kuri societe ukwiye kwibuka ko hari inshingano ufite kubana n'umugore ukwiye kwibuka ko hari n'indi famiye yo hirya banyogosenge basogokuru banyokorome ubafite inshingano ubafite ibintu nk'ibyo ngibyo rero ibyo bishingira no kugira wa mwimerere wawe n'indangagaciro n'amahame shingiro ukwiye kugenderaho kugira ngo ubashe kubahiriza ibyo byose maze kuvuga inyuma sizi niba ari njye mvuga ibintu mpamvu biri kumvikana ndi kubyumva okay niba biri kumvikana nibyo ubwo rero tugarutse kuri gitifu yego ubundi ntabwo bikwiye ko abayobozi bahangana mu nshingano ko guhangana kw'abayobozi ni igihombo kuri twebwe abaturage nicyo cyambere cyakabiri ntabwo bikwiye kuba saga nk'iriya yagera ku rwego tw'abaturage tuyimenya ko ntacyo bitumariye kuba gitifu kumusubiza mu nshingano kutamusubiza mu nshingano hari inzego hari amategeko hari ibigenderwaho byose kumva ko afite izindi imbaraga hagarariwe ibyo ntabwo twe tureba se ibyo twe ntabwo bitureba nk'abatura iki tureba ni serivisi nziza mutugomba niba mwayiduhaye iki tureba ni iterambere mutugomba niba mwari tugejejeho mutugomba natwe tukabagomba kuba abaturage beza bumvira ubuyobozi banabufasha niyo mpamvu ujya wumva ngo polisi iri kuvuga ngo turashimira ubufatanye n'abaturage bwatumye tugera kuri ibi nibi natwe abaturage tuti turashimira polisi kubera ko hari aho twagendaga ku muvuduko none ayo makamera bakaba barayakuyeho izo bayishaga mu bihuru utuntu mutwo ngo kumva hari imikoranire hagati y'abaturage n'iki ibyo ni byo abantu baba bakeneye naho biriya by'ubuti ku ngo ndagije imana ngo komisiyo y'abakozi ba leta ngo like ntabwo umuturage akeneye kubimenya yaba abayobozi DC ba akumenya babizi bakabikora nkana se nawe wabonaga nka afite imbaraga zidasanzwe ntabwo ndagera mu gutabwa muri yo gitifu mbere yuko atabwa muri yombi twe turacyafite kwirengagize ibyo gutabwa muri yombi ntituragera bo njye ntazo nabonaga ngategezaga ko ari iyi mpamvu ntazo nabonaga gitifu yabaye byageze aho ntangira no gutekereza ko ashobora ko hari ikibazo cyihariye hagati y'uramumeya n'uramu gitifu kuko nabirebeye muri angle zitandukanye meya buriya nanana bivuzeho hari ikintu cyitwa justice na judgment hari gukoresha inyurabwenge mu kintu ariko hari no gukoresha icy'amategeko y'abakoroni batuzaniye akora ko wikanze nayemera ntayemera ntago ni renaissance inyorera ruwa nta muntu ukwiye kwitwaza ko atemera cyangwa atazi itegeko riramuhana yego ariko natekereza ko meya ari gukoresha ikitwa inyurabwenge akavuga ati hari ibyo nabonye byabaye wenda nditemwe okirere wabyo nanahagazeho ariko yagiye mu rukiko habura ibimenyetso urumva urukiko ni justice ariko hari na judgment gukoresha inyurabwenge ubunyangamugayo gukunda umurimo n'iki ukarwana ishyaka ry'umurimo gusa ntacyo witayeho bamwe bakavuga bati meya ashobora kuba afite umuntu muri inyuma nabyo birashoboka simbihakanye ariko njye nakundaga kumurebera muri iyo context kuko nibwo bwa mbere nari mbonye umuyobozi komisiyo y'abakozi ba leta ibwira wenda hari n'abandi njye nabwo byari bigiye public cyane rimwe atoya kabiri atoya kandi iyo komisiyo ari mu bakozi ishinzwe ni nk'uko bosi wawe yazaga kubwira ati kasiye zimye iyi kamera utoya yizimye utoya
urukumva cyaba kigiye gukurikiraho. Naravugaga nti birashoboka ko meya ari gukoresha judgment, umutima nama, inyurabwenge, nuko areba ibintu nk'umuyobozi uri hejuru ya Gitifu. Navuga nanone birashoboka ko Gitifu nawe ari ku resista ashingiye kuri justice. Justice ubwo niyo yahawe n'inkiko cyangwa se na komisiyo y'abakozi ba leta n'umurimo. So, niyo angle narebagamo ikibazo, ibindi byo kuba umwe afite umushyigikiye nabyo birashoboka, ariko nyine ntago nakunze kubirebera muri icyo kintu nubwo nacyo gihari. Watunguwe nitabwa muri yombi rye? Urumva iyo bintu bimeze kuriya ukabona umuntu atawe muri yombi, ngira ngo niba wibuka n'umuvugizi wa RIB narakimubajije ndamaze bije muri iki gihe. Ese bifitanye isano? Ibi bantu ntibashobora gutekereza ko bihuye no kuba mumukijije meya kugira ngo meya abatora kuka. Niba ariko twabyita. Ahumeke. Umbabarire kuri icyo giterimo inkoresho. So, nabyo narabitekereje ndavuga nti tabwa muri yombi rye. Uretse ko nyine official version mu itangazamakuru niba ifite agaciro icyo inzego zavuze, kuko ntabwo RDF yasohora communique cyangwa itangazo riva press release ivuga ngo umusirikare yisha abantu batanu, we ngo uvuge ngo hoya. Ntabwo bibaho mu byukuri. Bashobora no kugutuma iyo mirambo y'abandi uvuga barenze cyangwa fakti wazikura. Urumva version officielle irumvikana pe yo kuba hari ibindi byaha yarakurikiranyweho, yarabaye arekuwe ngo by'agateganyo, hanyuma yari kuzaburana 18 z'ukwa 12 ejo bundi, hanyuma akaba ari kubangamira iperereza cyangwa ibimenyetso bishobora kugezwa mu rukiko. Ntabwo rero bitunguranye mu mategeko, nibyo iyo bakurekuye by'agateganyo kandi ushobora kubangamira iperereza, ushobora gutabwa muri yombi. Bumvise ko yongereho n'ibindi byaha uretse biriya bya mbere, hajeho n'ibibindi ejo umuvugizi wa RIB yavuze. Yego, wigeze kuvuga ikintu cyiza cyane uti uru munyamakuru muhanga ari kubabazwa n'uburyo umwuga w'itangazamakuru ushobora gukorwamo, kicara ukareba umuntu kibaza impamvu yaje kuvuga ibyo bintu mu byukuri. Ntabizi, nta makuru na make bifiteho, wanareba no muri script umuntu yagiye guha abantu ukabura ikintu na kimwe agiye guha abantu. Nigeze kumva ubikomozeho gato cyane. Itangazamakuru muri no minsi abantu basigaye bavuga bati nkamwe muri koze igihe kirekire, abaryize igihe kirekire, aba bantu bakunda no mu ngo bacyubaha bati mana tabara no mwuka. Nawe niko ubibona? Nejo bundi nahoze mbivuganaho na numwe mu bayobozi b'amashyirahamwe y'abanyamakuru mu Rwanda turi muri bira bihembo. Twagarutse kuri byinshi, tugaruka kuri byinshi. Arambwira ati mwebwe muririmo ni mwebwe bo kuri jagurura muri ibyo byondo ririmo ni mwebwe bo gukomeza gukora kinyamwuga, mwagira amahirwe mukabona ababareberaho, mwagira ibyago nyine mugahura n'ibyo te, hanyuma amategeko nayo yagira ibyo akora akagira abajyana aho bagomba kujya, ibintu nk'ibyo ngibyo byose. Ariko byagiye gupfa nyine mbere na mbere byishwe n'izi mbuga nkoranyambaga. Uribuka ko wasangaga radio Isango Star iriho Sandrine Sheja, Muhire Munana, Mwanafunzi, Claude Kabengera, Mike Karangwa, ugasanga n'urutimu rubyibushye rwa buri muntu ukora ikintu ari aba perfectionist. Avuga ati ndaza guha icyo abantu, niki ndi buvuga abantu bakumva ko tutaratumwimerere wa Isango Star. N'urugero mfashe Sarusi, abantu baraziyizi Sarusi babyirutse bayumva, abantu baribuka Shaka Creva kuri Radio 10. Sinzi niba wenda ababyiruka ubu barakurikiranaga Shaka Creva, ariko iyo urebye natwe dusigayemo bamwe muri twe nitusanga muri utwo dutiku turi muri iyo mikino. Nyine ukareba ukabona birababaje kubona umunyamakuru nyine w'umusiniya. Njya mbibona ariko ntabwo bikwiye mu byukuri, ntabwo bikwiye pe. Ntabwo bikwiye ko muri buri kije nyine ari ngombwa kugira icyo uvuga, ari ngombwa kukigaragaramo, ari ngombwa kugira gute, kuko guceceka ni igisubizo cyiza, no gukomeza gushyira imbaraga mu kazi kawe ni igisubizo cyiza. No nyine birambabaza pe, sinkubeshye, nicyo kintu kinshi intege kurenza ibindi. Kubona Cassien Pizzo nari nsanzwe nzi
nk'umunyamakuru baza neza nk'umunyamakuru atangiye kwijandika muri he bwambure sha suje ubibona yego kuko mbo reka mfate inkurugero nta hari abantu nabonye batabikunze hari ikiganiro witwa Taifa n'umunyamakuru munini cyane muri Bruno Taifa akora ikiganiro avuga uburyo anta yakoranaga ikiganiro n'umukobwa mugenzi we mu kiganiro cya mu gitondo ariko agashaka gufata ku ngufu umukobwa bakoranaga ngo umukobwa agashaka no kujya kuri libu basamukarenzi bagahosha ukibaza kubira iki bibije hanze santa we kubira iki abonye ngo agiye kujya gutura muri Amerika nibivugwa nawe agatekereza ko agomba gusiga akiza ubuzima bw'abanyamakuru bagenzi be ndetse n'abakinnyi hanze donc ukibaza bigende bite kugira ngo wari umunyamakuru twabonaga ari mwiza marerezume yo mbonye ibintu nk'ibyo sinbijyamo kuko reka mugira abantu badukurikiye we become what we consume yego no consuming amatiku mu mutwa wa uzaba umunyamatiku so iyo mbonye ibintu nk'ibyo mbire mbonye nk'unyuze muri telefone yawe uri kubireba nkumva mutuntu mpita ngenda nka guhunga simba nyikeneye no kukwegera we na telefone yawe ndahunga nkavuga no I don't want to become part of that. To biterwa niki rero n'ubundi ntago ngenda shaka kwiba wari umunyamakuru mwiza bigenda ntabwo mbizi kuko ibintu uribuka ko nabya bindi bya big bya yago naravuze nti ibi bintu reka nje kureba wende umuvugizi wa Libu numve mu rwego rw'amategeko numve mu rwego rw'imicombonera numve nyine bisobanuye iki just kugira ngo abantu ata nawe akare abantu byageza akavuga ngo ubu ngiyewe ndi yago wa kabiri ndi yago muri sport sindumva na rimwe byavuga na Bruno Taifa sinzi umuntu nanyuzeho ku kazi arimo arabyumva ariko ndamwana I don't want to listen to that yego ntabwo nshaka kubyumva kuko urumva niba bimbabaza script ya Alex uyu dukorana dukorana niba yandika script nkababara ibaze none nagiye mu matiku noneho nashenguka nashenguka kurushaho sinzi mu kubyumva nashenguka kurushaho agiye mu matiku wakabaye ubabazwa na script Elise yakoze uriya mukorana wakabazwa n'ishusho mbi yafashe yakabaye fata ishusho nziza wakabaye ubabazwa no kuba abantu bari kugenda badeclininga aho kubabazwa nibyo barimo bara declininga kubera iki ese hakorwa iki ese ibisubizo bishoboka nibi abantu bakaba dynamic mu gushaka ibyo bisubizo ariko ikibabaje aba bantu twirirwa tugaburira ibyo nibo bazadusimbura umuvugizi wari businze umuntu yavugaga Pastor Claude na Pastor Mutesi aravuga ati yarari kugihengira ngo kugihe bayamutumiye aravuga ngo nibaza bari abantu iyo bageze mu rugo babwira abana babo iki mu rugo nyine ngo abavuga ngo akazi kagenze gute uvuga iki like nyine uvuga iki eh we ntago suje ubyibaza uramubwira ngo kagenze neza se cyakagenze nabi byagenze bitse sinzi sinzi kandi ikibazo nuko abangaba bino twirirwamo ari by'urubyiruko runini rurimo rurakonsuminga ari by'abakuze bari gukonsuminga ari byo bari mu nteko bari gukonsuminga bari muri ministeri ingaruka zizabize narengiye kuvuga ibintu bya Einstein ariko reka mbirekerekane igarukire mu muryango nyarwanda wavuze ngo afite ubwoba bwa societe aho ibintu bizaba byitwa ko byateye imbere like iyo ndi kuvuga ibintu bameze nk'umuntu ngo ube umukonservateur ujye ubibona cyane bameze nk'umuntu ngo hagaze ngo ku mahame ya kera hari no groupe ndeba ibyo bari kwandika nashyiramo akantu gato ati washe ati wowe ufite amahame ebane adashobora kuzahinduka oyaza arahinduka nyine abantu bagutegereje nyine bati ko uri kubaho mu myaka ijana ishize bati umuntu ari kubaho mu myaka ariko birahinduka nanjye narahindutse kuko mbere byari biremereye kurenza ariko mu guhinduka ntabwo bibura kubwiza abantu kuri ibyo uri kubona mama Imakire niwe wakundaga kubwira abantu akabwira leta ati iyi leta iri kwiteza abaturage eti iri kubakira umuturage ikamuha ati bira ntabwo ari byo ati mufasha gato mumureke nawe yisindikize kandi kuko ubu leta ngira ngo yazanye gahunda yo gucutsa abantu
niba baguhaye imirimo muri VUP nawe baragusaba kugura gatungo kagufi wendo kagaheraho waba nta mitiwere bakaguha mitiwere ko kugira ati bindi rwarize ibintu nk'ibyo so nange rero ngenda mpinduka gake gake ariko ntago nzabura kubabwira ko script yawe iri poor ntago nzabibura pe simubeshye aho ngaho sinzahinduka nzakubwira ko script yawe nta kigenda uzabona umuntu w'umunyamakuru mukuru atangiye kwijandika mu bintu bisa nabi ari umuntu unyegereye nabimubwira kuko nkubwo tuvugana na Jean-Pierre Kagabo namubwiye ni bira bintu byawe muri RBN naragushatse ndakubura atse yagira ngo ubinkoreshe ikiganiro ndamwanga nurabizi ko ibyo bintu ngiye ntabijyamo arambwa ati n'ese wagira ngo ntinagira ngo gusa numve general context yabyo uko imeze arambwa torokani jabo aturabizi uru munyamakuru twabanye ariko biba byiza iyo mukora ibintu nk'ibyo ngibyo uganiriye n'ubuyobozi barore mwishikiraho kabamuhamagara nubwo batagiye kubitangaza mukabiganira kuko abanyamakuru bamenya makuru menshi n'inyuma mu gikari ariko ayo batangaza ni make tubyumvikane uvugo rero nagira ngo ngene imenyere general context kuko nabonaga ari trend kandi itrendinga mu bintu nshobora gufata umwanya nkumva ubundi se ntabwo nk'umunyamakuru mukuru munene wababajwe n'inkuru yavuzwe muri Arabie yo kuba hari abantu bajyagamo babanje kwa ruswa yigitse nubwo bitara donc ntagihamya nge ntabwo nashatse kubyinjiramo cyane impamvu nuko hari henshi yagiye ivugwa mu nzego zindi ukumva nka ari bisanzwe se urumva ibintu abantu bamaze gusa nkaho sina zigaragaza uburyo abantu bajya mu myanya mu kimenyane ejo bundi na raporo yagiye hanze ya komisiyo y'abakozi ba leta n'umurimo igaragaza ko bagiye bajyamo nta mpamya bumenyi bafite kwasanga umuntu ni deje simbizi ariko ntago bageze kuri urwo rwego no rugero deje mu kigo ariko udafite qualification zo kuba yayo uribuka uwitwa Isaac Munyakazi wageze ku rwego rwa ministeri akaba minister uribuka inkuru twagiye tubona ntabwo ndi hano gukonfirma ko ari byo cyangwa atari byo ariko abantu baba mu bintu ku buryo muri Arabie byaba institution sigizwe n'abantu bamaranga mutima bashobora kugira ariko nyine nakomeje kugaruka ku kintu kitwa indangagaciro no kubaha umwuga no gukunda akazi no kugira gute ugira ngo ndo mu conservateur cyangwa bakanyita mu conservateur ariko kugenda ugira izo ndangagaciro kugenda ugira uko kubaha akazi kugenda ugira uko kumva ku bintu ariko bigomba kugenda umukaruka wita umukara umweru kawita umweru waba udashoboye kuvuga iryo zina mwiba rugaceceka niko ugenda ukosora ibintu gushya kugira ngo uhite umweru ubona ko ari umukara ugaceceka yego ahazaza ha kino kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru kuri wowe uhabona ute bo ntekereza ko gikwiriye kongererwa ubushobozi kugira ngo kibashe kugera ku nshingano zirenze nizo kigeraho ubushobozi mu bijyanye n'iki yaba mu bumenyi bw'abagikorera yaba no mu mikoro kugira ngo kibashe shakasi uri kumbwira ibintu ashaka kundevia ndavuga amikoro mu bijyanye n'imikorere ndavuga nakubajije merekezo ndavuga gikwiye kongererwa nyine ubushobozi muri zo angle zombi yaba amikoro yaba n'ubumenyi mu bagikorera bagahugurwa bagashyirwa kuri standard nyine yuko babakorera ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru bamwe muri bo of course ko harimo abari kuri calibre nziza rwose banakora byiza cyane ariko hakaba nabandi nyine bashokora mu buryo butanoze butari bwiza kuko nta ahantu hose aba bantu bose yego mu bantu abarimo abantu bose yego hari abahanga hari nabari hagati hari nabagishakisha ibintu nk'ibyo ngibyo ahubwo ikintu kitwa imenyereza mwuga cyabaye gikeya mu Rwanda ariko stage zabaye nkeya mu Rwanda rwose kandi muri stage niho abantu bakadevelopa abantu pe ndibuka ko ari nk'abantu ntabwo ndi bavuga amazina bagiye bansha mu maboko nyishinzwe abastajeri nkikurikirana abastajeri ubu bakaba bageze ku rwego rwiza hari n'umwe wa radio hano mu Rwanda ariko nyine ubu wumva ari achievement ikomeye iyo ari achievement ari n'undi ukorera mudusabira kandi ari n'undi ukorera kuri yawe ntabwo wakwemera uzamusabira kandi ari n'undi ukorera kuri YouTube nyine utanga ibintu nkavuga nti I am proud of nange kuvuga indi ntuzanari gukurikiza ari guhita imenyekanisha uwo ari iyo mvuga him cyangwa aha
yari kwita bimusobanura neza. Timu yawe ishobora kubimuze ndabona yose. So biba ari byiza gutanga stage kuko birafasha cyane, birafasha. Sinzi ukuntu leta wenda izabigenza, ariko n'ibi bigo byikorera bifite abantu b'abahanga, ndavuga anabyikorera bitari ibya leta, kuko nta kigo na kimwe cyikorera, usanga bikorera abaturage serivisi bitangariza zacu. Yivuze ngo ndikorera, ntekereza kuba wibeshye. Yego, wikorera, urikorera wowe? Bo ntago nikorera ngiye. Nanye nyambwira abantu ko nikorera. Kwikorera ntabwo ubundi bishoboka, kuko niba ndibuze nkugana ni ngiye ukorera. Niba ndibuze guhaha ubu ngubu ngiye ndigukora audience yange. Niba uri umuntu muri banke, nitwebwe ukorera babaha amafaranga. Yego, yego, n'inguzanyo duha. Niba ncuruza boutique, ntabwo nikorera, ukorera twe tuza guhaha. Abantu bavyumva muri urebye context yo kwa ngurwego rw'abikorera mu rwa bikorera batese bikorera yikoze ya uru turagenda ukazimwe wawe. Anyways, mba ninje mu bintu by'abaturage nje mu ndeka byarabaye byinshi. So nibyo yego turi kugenda tugana no ku musozo. Yeah, iyo ugiye kuvuga tubari nacyo dusoreza ku Rwanda ni dankuru yugiye kuvuga u Rwanda, uganira n'umwana wawe, uganira n'undi muntu wenda umaze imyaka myinshi cyane ataza mu Rwanda, yari hanze ku mpamvu ze bwite cyangwa se ku mpamvu rusange. U Rwanda uruvuga ute? U Rwanda yo ari nk'igihe mba ndi kumwe n'abana banjye turi mu gikoni turi guteka, nkababwiye kuvuga ngo no ngundi ndi donc fasha ubwonko bwanjye, nabwira ngo nibyo byumve ariko dukomeze ni cyangwa mbize ko namugabo na munyamakuru wate nibyo nabyo bibike namakuru ari igihe mbabwira bakambaza ngo ariko se ngo mbere yuko Paul Kagame aba president ngo ninde wari president, nkababwira none se byagenze gute kugira ngo musimbure, nkababwira none se mbere yabo bose u Rwanda president arabaho habagaho undi, nkababwira aho nyine nagarukiye mu mateka, nkababwira habaga abami bameze gutya, abami bashinzwe ibi, abami gutyo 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 gutyo. Hari n'uwambaje nijoro turimo tuganira ntashye umwana, twa tumaze gusoma gatabo k'ikinyarwanda kitwa Maguge yiteje imbere nyine ku buryo inguge yateye igiti cy'avoka bakamika yiseka ati cyo giti kizera warapfuye shawo like noneho bakami gatangira kuza gushukura kwavoka zazitangiye kwera bakamika bagacati yo nkore ibyo Maguge yakoze nange umba narateye like ibintu nk'ibyo ngibi. Arangije arambaza ngo kuki bongeye gutora Trump muri Amerika ngo kandi yero yarayoboye na mbere. Very great question. Ndamusobanura nyine ndamubwira, arambwira ati se ubwo azongera nanone? Ndamubwira nti oya ntabwo azongera, ngo kubera iki ngo kandi perezida w'u Rwanda ngo nawe yarongeye. Urumva ko inyana ni ya mweru neza neza abana bari ibyaha bari ibintu biri nubwo ngo wagiye ahantu rongera uragaruka ni wowe mwe. Oya ariko nyine kugenda ni byandi twavugaga byo kubonera abantu umwanya bagenda bagira ntoza skills zikenewe, bakagenda bagira wenda ubumenyi bushobora kuba bukenewe, bakagenda banamenya uburyo ibintu bibaho. Narababwiye ni mbere yo kumenya amateka ya Amerika, mbere yo kumenya amateka ya Ghana, ya Sudani, uzajya ubanza umenya amateka y'u Rwanda. Yego. So iyo nsobanura u Rwanda ndusobanura nshingiye ku muco, imyifatire, uburere, uburezi hoye imyifatire, imico n'imigirire y'abanyarwanda kuva mu bihe byo hambere n'imibanire n'ubumwe bwabo kugeza none. Hanyuma waba uri hanze uri kumbaza u Rwanda, uri kumbaza ngo se ngo ibi n'ibi, hari no twaganire na n'ubu yanze kuza. Yanze kuza kandi n'umuntu ukomeye muri ibyo bihugu byo mu Burayi, akambaza ngo ariko ngo icyo gihugu mu kibamo gute ngo mwaje, nkamubwire se tuze tujye. Ahubwo ko hagiye kuba bon, sindi umuhanuzi, hagiye kuba inverse. Ubu abantu bagiye kujya bava mu Burayi baza muri Afurika, ngira ngo byaranatangiye, nta mujyi wo mu Rwanda wajyamo ngo uburemo umuzungu,
habi Musanze babona bagenda genda habi Kigali bagenda irubavu bagenda genda irusizi bagenda genda utekereze ko baje gukora iki ahubwo ntuza izaba inverse iriya bira buryo abantu bagwa mu nyanja bagera bate byanze bikunze bira bintu bizahinduka so ndamubwira nti nta narimwe uzigera wone iterambere ry'u Rwanda utarurimo utarugeramo nta narimwe uzigera ubona ko abanyarwanda bunze ubumwe utarusura utamenya ngo kuri kari agasozi abahutu n'abatutsi baraturanye kuri kari agasozi gutyo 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 ndamubwira nta uzigera ubimenya uzakomeza nyine kubirebera muri iyo context birangire gutyo kandi nabantu uzabyara ahubwo hari akantu nabonye ministeri y'ubanyi n'amahanga yari yaratangiye gukora muri za ambasade ko kugenda bigisha ikinyarwanda n'umuco munyarwanda mu banyarwanda batuye hanze y'u Rwanda bira bintu ni byiza cyane bakabishyizemo imbaraga bagategura umunsi w'umuco kuri ambasade bagategura ibiganiro bagategura byinshi bihoraho bigendanye na bije igihugu gifite ariko abantu bakagarura ubunyarwanda ko mu muco nyarwanda hari ibisubizo byinshi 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 kandi abantu uko bagenda bitwa ko bari gutera imbere bari kugenda babyirengagiza ngira ngo ni naho hava ibyo bintu byo by'amatiku bantu ubundi mu Rwanda abanyarwanda nta matiku amatiku bakabaye bagira nta matiku bagiranaga mbere hambere ibibazo byarazaga bagashaka gacacu kabikemura bikarangira ibya meya wa Rurindo na ndagije imana biriya byakemukiraga iyo mu gikari abantu bagakomeza ubuzima ariko ubu kubera ko mwateye imbere ndagije imana Fred wari nge twavuganaga hafi buri munsi ariko sintigeze nicara kuri kamera mvuga ngo Fred wari yambwiye ariko namuhamagara gabite akambwira dossier akambwira nanjye umuntu mukuru nyine nkaba nakwanariza ibivuyemo ibyavuze nkabaho nzi dossier ye nanayikurikirana ariko mfite nanjye uburyo nyireba bitewe n'ibyavuze bitewe n'ibyo meya yavuze bitewe n'ibyo komisiyo yavuze ariko ukareba guhita wicara kuri kamera ngo ugiye kuvuga ngo ibi ngo habaye iki ngo byagenze bitewe ngo mubirebe muri uyu mujyo buriya inyuma y'ibyo tureba haba hari ibindi tutareba yego ndagushimiye akazi cyane kasiye n'abari bakurikiye Max TV ndabashimiye hanyuma rero dusoza ni kiganiro mbanze nongere nkwibutse yuko dufite urugendo rwo kwerekeza mu karere ka Karongi tuzagira ibihe byiza cyane tuzaba turi mu mazi tuzafata amafoto turye tunywe tugirane ibihe byiza n'abantu bacu n'umuryango wacu ndetse n'inshuti muze tujyane rero muduhamagare kuri 0783 95 93 tuzagira ibihe byiza cyane mu booking kubera ko imyanya iri mike cyane utazasigara nkuko bigeze kubaho ubushize ugasanga abantu basigaye mu booking hakiri kare kubera ko mu mpera z'umwaka abantu babashaka gutembera ari benshi cyane muze tujyane hamwe na Opportune Safaris reka tumushimire cyane ku kiganiro cyiza vraiment kandi kiri buze gufasha buri muntu wese uri buze kukireba n'ugikunda ugisangize n'abandi reba nimba warakoze subscribe banze ukandeho kandi nuko kazugera kugira ngo amakuru yacu ajye kugeraho mu bambere ikindi ukande like ndetse uduhe n'ibitekerezo muri comment twaganiriye ku ngingo zitandukanye kandi mwari mukeneye kumva none muvane mwine mushimiye ku mwanya aduhaye mukomeza gukurikira gahunda z'ibiganiro bya buri munsi of course kasi episode that's my name kabon.